Nyine abantu bakaba baretse kureba gitifu utaduhaye imihigo iki niki bakajya dore imbogo dore impyisi dore iki niki noneho kuyobora abantu bari muri dore imbogo biroroshye batarakanura ku maso nzajya mbibabwira agiye nanjye aba bantu barimo kunyirataho mbasenyereho inzu mbereke wasanga rero Prinsikida arimo kwinyagambura nkane ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV ndetse n'umukunzi wa WandaW wa Bwiza.com arundi mukunzi wundi uruvugiro uruvugiro program yego iki ni ikiganiro tugiye kubagezaho kibimaze iminsi bivugwa tugiye kujya none mu byaranze w'icyumweru iki cyumweru cyaranzwe n'amakuru menshi ariko turi bwibande ku makuru ariko none amakuru ashyushye abantu imitwe oya nako ndabita gushyira abantu abantu bose bavuga yagarutse ahubwo amakuru yagarutse mu mitwe y'abantu yagarutse mu mitwe y'abantu urumvusha kuvuga ngo amakuru yashyize abantu mu mutwe kandi yanawukonjesheje rega abantu baba ari ukora analysis ntabwo buryo umutwe ukonje abyihorera shabyihorera hanyamara nibyo ngaho wambwira nyine kuki ikibazo cya Prince Kid kitavugwa rumwe urambaza kukubaza impamvu kitavugwaho rumwe ntaho bamwe baravuga bati ni runaka ubyishe inyuma abandi bati ni runaka ubyishe abandi bati ni runaka mugambani abandi bati harabashaka kurya umushinga we wa Miss Rwanda none se ko numva urimo kubaza ufite ibisubizo oya nyine ndi kuja kuki oya habayeho imanza nyinshi aho abantu benshi ubonye ko ndarusese bagina nubwo ari we umuntu wari uvugaga cyane ntago nibaza ko bitagezaho umuntu utari international aho bigezaho bivugwa gutya kubera iki izo argument zawe zose zirashoboka urumva ariko kandi nk'umuntu usesengura abantu bimeze bite abantu bajya nuko gusesengura ibyo mu butabera bingora ariko abantu bajya bibwira ko isi tugezemo uyu munsi kandi ni iterambere ry'igihugu ndakubwira impamvu y'iterambere ry'igihugu mu myubakire y'igihugu ushobora gusanga kera muri mirongo cyenda abantu bari mu mashyaka ya politiki n'intambara yari icyo gihe mirongo bibiri ukakaba arimo ingaruka za jenoside ubucamanza n'iki bwagendanaga nayo n'iki byose n'iki 2020 kuzamuka uyu munsi rero abantu bashobora gutekereza ko ibintu bijyanye na entertainment urumva kandi ni Prince Kid yakoraga bidashobora gukangura abantu ngo bavugishe menshi ariko nicyo kiriho uyu munsi cy'uko n'inkuru za Prince Kid zirimo kugaruka cyane ku mpamvu ebyiri iya mbere nuko mu mico karande yacu ya muntu twebwe nk'abantu basanzwe badahugukiwe amategeko batari intyoza muri iyo baba bumva nyine ikintu gisa bita gutereta sibyo ibyo twumvise ku audio bumva nyine umuntu atabizira ariko bigaterwa nuko batazi ko bishobora kuba iyo miterete iri mu bigize icyaha so urumva impamvu abantu bavuga ku bintu rero ni nyinshi harimo abavuga bati bo nta wantu nyego muvugira ariko uruvuga ati ubundi guteta mutoma iki niki byagafungishije umuntu bikabamo ntuzi ikomeye ibintu nk'ibyo ngibyo icyo ni cyambere nyamara wagenzura amategeko ugasanga birashoboka ntabwo ndi umucamanza icya kabiri iyi proje ya Prince Kid ijyanye no Miss Rwanda ni Miss yahuruzaga amateleviziyo ibinyamakuru n'abandi yavuze ko yakurikirwaga na miliyoni zigera muri zirindwi cyane rwose rero uvuze ngo muri rya terambere ry'igihugu abantu bavuye nubwo batabivuyemo neza bava mu kumva ko aba entertainment yaba politics kuko abanyarwanda bakora politiki urumva politiki y'intambara Iraq yarwanye iki ni iki intambara Eastern Congo byagenze gute ariko abantu batangiye guhuguka gutuza kumera neza kubyo bavuga bati nibi bya Miss kwabikurikirana none Prince Kid ntago ari umuntu woroshye ni boss wa Miss kandi meki buri abantu barimo gushyuha umutwe nko bivuze utangiye ikiganiro hashobora kurimo abagabo cyangwa abakobwa mfata urugero ko sikunda kurobanura ibitsina gihewe umukobwa watekereza gato nanjye nzigaragaza urumva muri uku kwa cumi ukwa cumi na kumwe niwe wakunda gutoranywa ndaho ukwa cumi na kabiri abazaba Miss hari umuntu wavugaga ati akayihayeho kanjye ko ku iterambere nzagacungira hari ahubwo se ntiyari yaratangiye kwiyandikisha hari yari industry urumva ni industry Miss Rwanda industry ni ikintu gikomeye cyane abo ntibabura kuvuga abandi rero nshaka kuvuga ariko ntibantera amabuye muri komantere ni abagabo burya abagabo aferi zireba ibintu by'abakobwa baba zishyushyemo cyane ko aferi ya Miss Rwanda uko bivugwa hanze irimo ngo n'abantu b'ibikomerezwa batinywa kuvugwa ari nayo mpamvu Prince Kid ruzi batumaze kumukanira ngo bari afite utuvumo n'amageto hari abavuga ko Prince Kid yaba yarafungishwe n'abantu badashaka ko bajya hanze hari abavuga ko Prince Kid koko yagurishaga abakobwa
Harimo gari mu kinyarwanda. Igihugu kirawemera ntago ari umushinga kirawandosinga ntago ari umushinga wo gucuruza abantu ahubwo muri uwo mushinga umushinga w'ubwiza wo kwamamaza ubwiza cyangwa se wo gutoranya abanyamwe none se ugira kwira ugukubita uwashaka kubita umushinga wo kumurika no kudandaza abantu ku mateleviziyo yabivuga gutyo kandi nyamara cyo cyari kigamijwe icyari kigamijwe nukwereka nubwiza n'uburanga bwa aho rero nyine nikwibaza ikindi cyakabiri iriya misi Rwanda tuvuga ijyama akoga abanyeshi bya 18 urimo kureba nubwo ku myaka yose wagira utemere guhohoterwa ariko ukibaza uko utangiranga umuntu yawe ukibaza nk'uyu mukobwa bavuga muri urubanza Hope Hope n'umwe mu bakobwa bagerageje kujya muri misi cyose zirenze imwe genda namuze kimironka hariya urumva so kumumenya se ukundi muzi nka Hope ntanikibimuziho ariko nawe iyo misi Rwanda za kubambi ikabame bikomere ntaba yaraturayinze kujya mu nshuro nyinshi none se warokoka kwinama mu mugeze nka nyabarongo ukajya kwihozamo akarenge uri munsi ujya ngo nyabarongo reshye ute no kuvuga ngo reshye no kuvuga ngo aba izo bushoro zose bavuze ibyo uko Miss Rwanda ari project arabashaka kuyicaginga kuyiba preskid birashoboka bivuga kimwe n'abavuga bati harimo bavuga ngo harimo amafaranga agafaranga arimo zirimo rwose kase zirimo kandi abanyarwanda ntari faranga shaya nagukora mu twereke faranga umusore wigonderaga se ziriya ntuze niba afite sponsor ziriya ama hotel niba afite ama boot camp n'iki byose oya anyway tutagiye kubeshya preskid ari mu star ariko noneho mu bintu by'ubustare ureba na tele ukoreraho yakorega kuri tele y'abakobwa kandi buburanga urumva ndetse buriya no kuvuga ngo ntiyatere no kuvuga ngo wenda ngo yatetaga abakobwa ni umusore ntabwo abibujije ntabwo ari mariye urumva ngo yaciye inyuma y'umugore urumva ubwo aba mutaraje kwanga tuvugiye mu butabera mujye mureka twivugire byose biri hanze urimo kureba ahubwo wa mugari nkuko abantu barimo kuvuga hanze hanga mu bivugwa kuko turi mu nkuru z'ibyagiye bivugwa cyane ushobora no gusanga muri izi kese president afite abantu either akingiye ikibaba urumva cyangwa ashaka gushyira hanze birashoboka byose birashoboka ababaye bakingiye ikiro baba baragize amahirwe bari mu munyenga kubera ko urukiko rwavuze ko ejo bundi baburanaga bavuga ko agomba kujya mu mwiherero kuko bashobora kujya mu mwiherero bashobora kumubwira bati ntuzamene umuceri tuzakurwana ariko yari bumene ubucamanza ni abantu sinzi ngo umuzangenza ibintu byose bikorwa n'abantu bashobora kuvuga bati uzaharyumeho urumva ahakomeke yari bumene meki umuceri w'umene gukurebye wenda nti no kubumena yari umene David birega bura bamanditse bageza bamenye ngo wenda kukurumva mu magereza muri geza ntago aba wenyine bashaka ashobora kuvuga ati sha buretse ndaje ngende mene n'umuceri nakamenye kandi bagatangira kumuperereza kiri muri geza ibyo ari buvuga akamenye ko ari umuherekeza amenya ngo kuko mu magereza hamwe serivisi z'ubutasi byanze bikunze byanze byemereza ibamo ariko se umuntu ufite amafaranga David nkuko bavuga kuko muri kesi bakunze kuvuga ko bavuga ko harimo n'abantu bafite amafaranga hakabamo n'abategetse umuntu ufite amafaranga buramaneka uwoze uko ushatse wagira ufite cash n'abari mu gutu wagira amaneko izaje kumenya reka ntabyo ibyo nabitinyuka ibyo nibyo inzego zibishinzwe shwe ndarenga utaza ntemera hita gusa ntabwo yumva bakire reka nkowe urugero ntabwo ibyo byumva nk'abantu bavuga ngo nirukanwe kubera abakozi bagenzi banje bagiye bashyira amakuru bose byose birashoboka n'ubundi ubwo ibyo ntatwe kubyinjiramo cyane muri internet urashoboka icyo nakubwira cyo nuko Prince Kid afite dosiye ishyushye urumva icya mbere umushinga we ufite izo ayo mafaranga icya kabiri uri sensitive urebye uburyo buranishwa cyane nk'u Rwanda igihugu gikiri imbere iterambere ry'umutegarugori ni umushinga urimo abategarugori urumva nawe nk'uko ubucamanza bivuga urumva niba hari amabanga yabayemo amabanga yabashiki bacu yakoneka ku karubanda none se ubu uko babivuze bavuga ko yagurishije abantu abo yagurishaga n'ibandi ntabakobwa n'undi turabaza bagiye muri ahubwo gihe bikavugwa ko Prince Kid yaba yarasabye ishimisha mubiri umuntu icyo batakoze niki cyo kubyina nyine ukajya kuvuga ngo ishimisha ngo ryakozwe gutya ABC ndo nabishoboka kuri kamera n'iki byose happiness man niko bavuze ngo bazaho happiness oya reka nkubwize ukuri buriya ubutabera nabwo burashishoza bakavuga buti niba n'urubanza rw'umwiherero rwemewe sibyo n'uri muri premier ukaba rwemewe zose zero zikaba hakoreshejwe metode imwe muzemewe
Burya twa dukwiye no kwemera kubera wa mugari sensitivity iri muri bya bindi umuntu azavuga ukuyemo yuko ushobora kuvuga ngo urwa rubanza rufite ushobora kuvuga ngo urwa rubanza rufite rufite imbaraga muri happiness ahubwo rufite imbaraga mu gukinga ikibaba cy'abantu barimo sensitivity mu buryo bubiri sensitivity iri mu muco wo kuvuga ngo umukobwa niba aramabanga mwagiranye we kwishyira hanze icyakabiri harimo n'ibikomerezo hanyuma Prince Kid wavuzwe akagaragazwa muri rubanda Prince Kid bikajya mwitangazamo bikagira gute we ntago ari umuntu ni umuntu nyine ariko ni umuntu ntabwo ari abantu ari umugabo ndavuga ngo ati cyakora wamagane nda ese wamagane abantu batanari abantu batanari bamagane nawe unawe kuri respect yiwe wese we tuvuge naramo akaba yitirirwa ibintu byose byakozwe nabandi wenda for instance urumva ugasanga abaye high pass ya mahoteli ngo babikoreragamo ngo naye amazu yadutsereho muri uyu mugi yo mubwihisha ayo mazu ariko yaze ubundi aramazu byazaga bitwa safe house abibugande ntabwo njye munyamunya muri abizavano watunaho aha ibintu nkibyo ayo mazu ubundi yavugwagaho byinshi ariko noneho ngo hadusa ni mazu nyine akorerwamo ibintu bidahwitse arimo bwihisho nabakire niki umuntu akagenda agasiga vewiti kwa kuri shike namika agasiga ayipfuritsaho agatega umumotari akaba yagiye nk'irebero akaba yagiye nka kimisagara ukaje ugira ngo inzu n'inzu isanzwe y'umuturage utuye kandi ahubwo ikorerwamo mabi niki byose imodoka yashyize nko kuruyenzi akazi nyamirambo kuruyenzi nabana se kuruyenzi nyine ariko nabo bakurikirana bose abana Nanese ibi bimaze iminsi bivuga nyine kiri kuri case ya Prince Kid. Imaze iminsi bivuga ko ngo Grand Legacy ari mwibagiro. Reka no kubeshya ni hotel iriye. Burya ari abantu bakuvuga gusa. Bakariho nyine abantu bajyaga gukora ngo bamwe mu bayobozi. Nabonye ngo aramaze ngo yo mu bwihisho cyane ngo mwi iminsi ngo yabana ngo. Naba contre six. Akorerwamo akazi. Cyangwa ni ibintu abantu babaye gusa. Ni ibihuha ari ibintu bahimba. Rwose Grand Legacy reba ahantu iherereye. Yegereye hariya hose ibitaro ikiri iki ku muhanda. Kandi rero hotel yari yose yanaberamo ibyo ngibyo bavuga batagiye no kuvuga izina rya Grand Legacy ahubwo gihe kibaho kinahangayikishije niba ari ibyo koko ni izo nzu zihariye wagiranye na safe house urumva zikorerwamo mabi noneho zikaba ari inzu zimeze nka residential zo guturamo ariko zagenewe gukora ibyo bintu bibi ntibiye mu maroji ntibiye ugasanga umuntu yubatse inzu yo gukorerwamo mabi urumva ahurizamo abo bakobwa bashiki bacu nibyo bikomerezwa byanga ko Prince Kid abishyira ku karubanda ariko ikintu kiba kinababaje no kubona umuntu abambwa nka Yesu azira abantu batanamufitiye akamaro Prince Kid rero gendiwe urumva sha nababwira nti na nzongera kuvuga ariko mwarushize ku mugaragaro agasuka umuceri no utegeye ku mucamanza ariko se umucamanza we nibwo yacu rubanza ubura nawe ntabafite uruhare mu rubanza none se umuntu ubura adahari mu rubanza rwabaho imigendekere y'urubanza mu kugirwamo uruhare n'uburana ntibabe ifite interere ubutabera n'iki bivuga n'iki byagenze bite kuri Rusesa bagenze we nuko yabyanze iyo itangwa ni juste présidence ni ubwo misenyi guha nyine iyo bavuze juste présidence nuvuga ngo ni ukureba ku rubanza rwaciwe ariko iyo proces in absentia urumva iyo guca urubanza umuntu adahari Rusesa bagenze we yarayisabiye none Prince Kid ariko kwatije ku public we yaravuze ati nikuye mu rubanza kubera ko mbona ntawe utabaza none Prince Kid ntabwo yamusaba kujya mu gikari kubera ya privacy yiwe aravuga ati munshire ku karubanda hahiri cyarimo urimo uramushuka rero ahubwo se meki kuko bibaye bivugwa ari byo gukingirana ikibaba mu by'ubanza umwe akajya gutikira mu buroko abandi bari hanze bidegembya ubitekerezaho ikiwe nanjye reganza nkubaza ngo nabikwiye hariyaho ni ikibazo gikomeye cyane nyine ni ukuvuga ngo wakwibaza niba ubutabera ari ubwa bamwe hanyuma bukabera ububi twavuga gute twabwita gute hanyuma bukabera babi bukabera bubi ubutabera bwiza ni ubwa bamwe ukabera bubi abandi urugero niba uyu munsi tufata urugero David n'icyo kintu cyo tuvuga nabyo abantu bagiye bakomantaho nyakubaha bamuriki yafunziwe iwe mu rugo abandi bagiye bafatwa nyuma gufasha na Prince Kid bafashwe yahise ajyanwa muri gereza ufate n'abandi bose bafatwa gahita bafungwa bajyanwa muri gereza kandi bamuriki we yafashwe noneho amafaranga bamufatanye ahari ruswa yarafashwe irahari noneho abandi bafatwa ngo hagikorwa iperereza ariko ukajya muri gereza kuko iperereza gikorwa urumva hari abantu benshi bakunze kugira ati se ubutabera cyangwa se gufuwa twagafungwa amategeko areba runaka ntareba uriya oya nyine urumva hababuze bikintu ubundi prominence tuyeze imitangazamakuru kumwe akomeye undi adako atayoroshye ariko icyo umuntu yavuga navugaga mu kanya niba metode zombi zemewe either bamuhora iki kumufungira mu rugo ikabiremewe Prince Kid kumufungira mu rugo biremewe biremewe ku bantu bose ko itegeko rya byemewe niba ikindi cyakabiri nkunze kuvuga iga amategeko nayo twese ntago ari umuntu ikindi cyakabiri nkunze kuvuga oya nabamuhora iki muri bose muri twese nabarimo nawe ni umuntu icyo nkunze kuvuga kenshi nuko kuri kese yabamuhora iki ako kantu tugaciho umurongo ahubwo
ubutabera bwari bwerekanye neza ko nibyo bishoboka ahubwo icyo wavugaga bubikuye no kubandi benshi kimwe nuko hari abantu babikorwa ko batafite prominence tukatutabaze ugiye mu bucamaza ntabwo akuye ko abantu bose bafungiye muri gereza harabafunzwe muri ubugwa bamureke ariko kuko batari bihangange n'abafunzwe tutazi ne ntibavuga social media yagiye so no kuvuga ikintu no kuvuga ngo Prince Kid ashobora gufungwa bamureke ntafungwe ibyo ntacyo bitwe na byose byemewe urumva ariko ikintu kiba kibabaje na muri kese bamureke kirimo kuvugwamo nuko no kutafungwa kwa bamureke no kudakomeza dossier iyo no kwiyoroshya no kugira gute ari ukwiranga datakazamo benshi mu kaguzi nicyo tureho no kuganiraho ubundi kuba abantu ari benshi n'induri imbere n'iruheje y'amategeko mu Rwanda so nyine urumva iyo eventuality kuba abantu babikeka aho ro niho ubona ko ikibazo cya Prince bwagombye kubgabwe bwa bose utabire cyarabaye boostable kubera ibyakivuzwemo nyirango n'ikintu umukuru w'igihugu avuze ha kenshi abantu aho bahita batangira kugishya hamaso bakibatse ikintu umukuru w'igihugu nze yavugaho kukitwe nabo bagatangira kugira gute amatsiko so Prince Kid rero ubona ko byatumye abantu bose babintase babintase Rwo se arashaka makuru akaza ari rumazi urumva ari na za conspiracy zirahari zazihari ku buryo runaka cyangwa ubu urumva cyangwa se bikaba byabawenda na intelligence wenda kugira ngo barebe icyo abantu babitekereza byose ni byinshi David ariko icyo tugomba kuzirikana kenshi na kenshi ibyo tuva tuvuga byose kuri social media ntabwo dutakaza ireme ry'itangazamakuru ry'uko mwitangazamakuru no kugisha abantu nuko souvent bon c'est pas souvent kuko namara nabikoreye ubwo namagiye muri quantité ushobora gusanga ibikorwa no gutabera kuri Prince Kid kuri XY biba biri no muri intereze ntabwo ushobora kubyemera meke ariko ushobora gusanga imiburanishije urubanza rwa Prince Kid muri ya perspective nawe nubwo atabyumva ariko nawe abimufitiye inyungu ati none de akazabona ko kuba atarishyize hanze ibi nibi ABCD nabyo bishoboka par exemple iyo twavuga mu kanyu ugasanga hari ibyo bihanganye bishaka kumukingira ikibaba igihe atabishyira hanze bikazamukinira duri ikuntu kimwe nuko ushobora gusanga ashobora gushyira nzi bihangange bibindi ari ushobora gutungura basanga n'abantu bamwe bakomeye byagutungura hari umugabo umwe kandi bikaba byazana intugunda mu bantu hari umugabo twigeze gukorana ahantu urumva noneho hari ishu itaravugwagaho rumwe mu itangazamakuru ajya gutara inkuru ndumva ari muri aba bantu bakuntu bakunze kwikoma sinabyiza kubikoma kandi abantu bitabatinganye kuko n'ubuzenganzira bwabo byo bakora byo ntago bije bindeba none hagiye gutara inkuru simuvuze izina ngagenda nawe afite ya myumvire yo kumva ko agiye ameze nk'ugiye kubasenya ikintu cyamutangaje akumirwa yasanzwe na boss ya sha hari kera nyina nkitangira kujya muri uyu mwuga muri za 2002 urumva imyaka ishize hafi 20 sibyo ariko icyo nakubwira cyo nyine we yaragiye asanga bamwe mu bantu yatinyaga yubahaga yumvaga agiye kumena umuceri noneho bari kuri high table nabo basobanura umushinga agaruka yahamutse ati yemwe tutizane nkurusha mwazane inkuru ati muramenye muyandike mwenyine ati bihanga mbonye hariya by'ibitinga byaba bakora donc ibintu by'ubutinganye ni uko yabivugaga icyo gihe nshatse kubwira iki rero uwavuga y'inzuki shameke ukaba wakongera kuri ryo buki cyane cyane ko idosiye ya Prince Kid n'abayivugwamo tutagiye kubeshya tukabwiza ukuri impamvu iri sensitive nuko bera iki impamvu iri sensitive nuko urebye na Salomo idosiye nk'izi ngizi bamavuga bizimuvugamo z'abantu 1001 Dominique Strauss-Kahn urumva uhoza ayobora ni yaberaga ikigaki cy'isi cy'imari IMF urumva ariko nawe bikavuga ko yapangiwe na na niba ari François Hollande kubera ko yashaka kuyamamaza urumva rega bamutega umugore bamutega nyine abantu umugore nyine utaza kwiteza abantu avuga ko ngo yavuze kuti rega yavuze ko ashaka no kuzaba perezida w'Ufaransa urumva rega nkubwije ukuri nubwo Prince Kid yakogoshwa nka Samson urumva ibyo byose nyine ni ibintu bibaho mu buzima ahubwo ikituguha no kwemera nyine uko kubaho kwabyo no kubyakira ariko yakogoshwa yagira nyine nawe uziko Samson yavuze atari ko mana ntizi imbaraga none nsubize imbaraga nanjye aba bantu barimo kunyirataho mbasenyere hinzu mbereke wasanga ro Prince Kid arimo kwinyagambura nka Samson akaba rogoshe ibivuga byose niwe biriho sindabona na misi umwe mu bamisi bajyana mu rukiko bavuga bati niba nishimisha mubiri niba naruswa yitanze no ihawe bose barareshya ngo babakurikirane nico kintu tuvanga ubutabera burareshya ntabwo muzigira munyemeza ko ubutabera bureshya mu gihe tutarabona abantu batanze ruswa no bafungwa ngo bakatirwe aho bayihaye
urimo kureba so kuza kunyica nge nkamarishare ngo ubutabera burareshya ntabwo n'iryo uko kuresha nge ntabwo nyamyaka ukambwira ngo nagumye kubona na misi uwo bitaho pibitana n'indi nawe rega nawe n'umwana na president n'umwana yatse ruswa nawe atanga ruswa eh sasa urumva ariko amugana ni kese nabo nabo none se bibaze amugana je urabize ndu feminist urumva ba muri feminism ariko nanga abantu batoteza n'abagabo wanze ruswa wanze ruswa eh haruwatse rusko hanuwayitanze bose no one knows ushobora gusanga haruwatanze ruswa undakayakira hatarimo kuyaka feminism yangira avuga ngo hari nabakobwa abagore bashobora kuba feminist mu feminist gihe urumva kandi ndabyemera kumugaragara ariko ushobora gusanga nabakobwa gusha mu byaha abagabo urumva so ntago feminism bivuze ngo rero giyemo zabangamira abagabo ko ari abagabo cyangwa ni makaza abakobwa ko ari abakobwa cyangwa ari abagore abantu baba bagomba kubalancing ibintu ushobora kuvuga prinskid a b c kuri kana ariko ugasanga nawe hari abantu bari febure bumva ko yaba misi yabona isoko yagira gute yajya muri company ibintu nk'ibyo ngibyo urabizi ko TI imaze iminsi transparency international iho isohoye nabonye na GMO ibaza impamvu abantu batanga ruswa ubwabo na ubwabo bayitanga bakwiye kubyo ariko ubutabera ni butwereke abantu batanga ruswa yaba igitsina yaba amafaranga bubashyira kuko niko bari kugaragaza umuntu ngo yatanze ruswa uwo muha yatagaragara ariko ni kutete kuri bivuga urumva eh kandi ko kureba no ni kutete kuri bivuga ibyo bivuga ko ngo ya yakiriye rusuko ariko se uwayimuhaye uwayimuhaye niba atari ya mitego bamporiki yavugaga itego abantu niba atari umutego yaguye sibyo kuko nabwo rashoboka kucyo bayimuhaye batafashwe ngo bazakizwe n'ubucamanza ubucamanza nyine ubwo bakize kumugaragara umwe ari kuke undagire gute ibintu nk'ibyo kuko wakwibaza ukuntu bamporiki ari mu rukiko wenyine abayimuhaye abagize gute sasa urimo kubona wakweza ku president ari mu butabera abamisi bayimuhaye kuko reka dusipoze ngo hohote maybe umwe niba barenze umwe se ntabwo tuzungumwa nibangahe uwa kabiri no gatatu nuko byagenze ese nawe expose kugira ngo nawe expose we kuri ruswa kugira ngo abashe kubona wenda ibyo agomba kubona atagombaga kubona kandi nawe akabana umutanzi wa ruswa so rero nicyo nkunda kuvuga nge nta rubanza nta makimbirane mfitanye na justice ako justice nishyire mu gaciro ibalancing abantu ireshyeshya abantu kuko yaba ba prince kid as such mugabe jo niwe n'abanyandika inyandiko ndende yibaza uburyo aho bizagarukira mu gihe leta y'u Rwanda ibakishyize imbere abagore nyamara ahubwo abagore bo bari kubikoresha mu gukinageza abagabo mu kanda abagabo aho usanga no mungu mugabo avuga bati arampoteye ati kube uko abantu mwabibahaye bose ko babikoresha atuba abagabo uyu munsi none turi kandagira kubera iki kubera ikibazo icyo kibazo mugabe abo bantu kandi mwene abo bantu baragenda bakigerera ibukuru ati umunsi noneho abagabo bazahakora comeback bizagenda bite mugabe nawe n'umucamanza ati kandi mwibuke ko n'abo bagore iryo jambo baha barihaye kubera abagabo bari bazukure babaha umwanya bavuga ati abagore nabo bakwiye kuzamuka none uyu munsi none abagore babigize intwaro yo kujya gute oya uburenganzira bw'abagore bashobora kubatana nabo hawe ari forum y'ibyo bita emancipation bo baragiye bakitugatuga bakabore mu Rwanda bahaje nkuko nabayivuga ntago babahawe nk'impano bababeshya no barije ntabaje bishya barabagura urumva babonye uburenganzira nkuko babugomba ntano ndagira ku feminism urumva ntabwo ari ibintu biri ari garanti bahawe bari bayifite twagiye David twagiye bari bayifite sinziriye urumva barayikangura kubera ko babyishatse twagiye babyishatse barabihirimbanira bigera Prince Kid ndabizi ugiye guhita unjyana muri ibyo ngibyo Prince Kid wibihunga ariko nabyo yabaye Prince Kid icyumweru Prince Kid ni Miss uwakundaga Miss arimo kuvuga ati ubuse tuzongera kubona Miss ndavuga ku bayikunda ku mufane wayo ku mumeromane wayo Prince Kid ni Prince Kid kubera yuko ari umukobwa cyangwa rwiyemeza imimo y'umukobwa avuga ati reka nanjye nzarebe ko natera inzuzi nkazamukira hariya kuko yari industry irimo gutera imbere yaritunze benshi ubwo ngubwo nabamamazaga ubwo ngo abo ngabo bari hasi Prince Kid yabaye prince rero nkuko izina rye ribivuga urumva tujye tunashima umuntu ni tunamugaya nibyo butabera burimo ariko tunamushime kubyo yagejeje gukora agakora izamura agaciro y'ikirori nka kiri abantu barebaga ku buryo Miss Rwanda yatangiye kugaba amashami abarundi bakavuga tuyikore tize bakavuga tanaka tubigemo turonje mu Rwanda bimeze neza urimo kureba bivuze ngo Prince Kid ni umustar nta kuntu yabura Ntabwo kuvugwa muri iki cyumweru. Ariko noneho uyinjiye ndane muri dossier ya Prince Kid. Urazi ubona izindi ubihuza n'ibyo bamuhora iki? Ubihuza n'ibindi iki byose. Usanga igikwiye gukosorwa na Prince Kid. Ahubwo igikwiye gukosorwa ni ubutabera bucakiye. Bwacakiye bose cyari mu ndirimbo hejuru y'amategeko. Ube nko mu Bushinwa nabonye. Bafashe ministre ngo bakavuga ati tuzamubamba. Ministre w'ubutabera. Kandi nayo ngo yari yarabambishije abantu benshi. Ikindi kintu dusoza ikiganiro, ikindi kintu nakubwira, nubwo nashimye yuko ubona yuko
natanzigira mu majenerasiyo nkavuga ngo generasiyo za 2099 mu bwonko bwayo harimo liberation war intambara yo kuboza igihugu hazamukamo genocide yakorewe abatutsi 2022 hazamuka byo kwishakisha kubucamanza no kugunga gacaca n'ibindi byose 2023 turazamuka tugeze muri entertainment ikibazo abantu barimo kugira muri iyi minsi nuko dushobora kwisanga abantu barangariye muri entertainment mu bintu bya happiness birangaza ugasanga Prince Kid yavuzwe ariko umu engineer wavumbuye na wa mwana wakoze umuhanda wo kukibuye ntabwo kivugwa societe ikaba irimo kugenda irangamira mu bintu yibereye muri happiness bi happiness bintu na ibintu abandi bazita chip nge ntise chip urumva ku buryo ababyibaza bashobora kwibaza ahazaza hizindi nzego zitavugwaho kuko abacamanza abanyamakuru mwese murimo kujya gukavara inkuru ya Prince Kid ese mwibwira ko ku rukiko haba urubanza rumwe nta rubanza rw'amahugurwa haba nta rubanza rw'amahugurwa haba iki ubundi sosiyete yacu irimo gusigara inyuma itangaza ko icyo rireba rireba ni iki gishya something news ikindi bakareba proximity ibyo bareba inyine inkuru ibyo bibegereye nyine muri sosiyete ibyo rero ibyo sosiyete eventually ishobora kwangirika urumva niya media nayo irimo oya media yo irimo none se mu manza bagiye kureba ko habere imanza umunane izamahugu izadivocacy n'ikiri cyose ko waturangijemo ntuzi bazi branding nabo ngo prescribed ni igifi kinini ari big ubwo rero igihe igihe na entertainment umuntu ya politiki urabizi igihe entertainment yabaye big fishizime nayo kubera ko abanyarwanda bakunda politike ikindi bakunda ubundi b'abanyarwanda ni bakunda ibintu birimo politike n'ibintu birimo inkuma ariko ntabwo ari abana bakunda ibintu birimo ibintu bya happiness cyangwa se n'ubuzima bwanjye ese ko n'ubujyo zina byagufasha ibyo zina kujya gufasha happiness wumve ni ibintu birimo bagakunda intambara na ibintu birimo nyine zagaraza ariko biba binaryoshye ubundi rero urumva ntabwo uzare nk'ukuntu mu minsi yashize byari bafishye mu byandimbate ni Prince Kid ubwo dore imboga araje dore ikinyiki Prince Kid araje ndimbata araje abo bose imana barabona umugisha bamuhora icyaraje bamuhora icyo nta kibazo n'umunyapolitike byo byari birasanzwe navugwa cyane byarumvikanaga urumva ariko pe ntabwo giye negura itangaza kuko nanye ndirimo ako nabavuga Prince Kid bagira gute ubutabera bakora ibwabyo ariko abantu bagukiye n'izindi nkuru pe ko inkuru z'ubuhinzi zarabuze ariko yaravuze akantu wavuze ngo Prince Kid wahereye kubikorwa byose yavuga ati reka Prince Kid avugwe n'ukubera ibi nibi n'asoje ikiganiro David oya umva kamera gusoza ubwo uretse gushima icyo ushaka kubwira nuko hari abantu bibwira yuko ibintu bya Prince Kid dore imbogo niki biteye ikibazo ubuyobozi ubanza n'ubuyobozi bukunda abantu barangariye mu bintu nk'ibyo ngibyo badashishikariye kujya mu bindi mu buryo bwo cyangwa ubundi ubuyobozi bwo bwisanzura ni freedom expression abantu bagomba kuyobora abantu bari muri dore imbogo biroroshye batarakanura ku maso nzajya mbibabwira agiye mbarisha ntabwo nzatinya kubivuga abantu babaye dore imbogo babaye Prince Kid babaye iki n'iki n'iki dosiye zose barazibagiwe babyita gute ibyo ngibyo ibyo ngibyo byo kuvuga kuvuga ngo dore imbogo abantu bakabijyamo cyangwa ijipo ngufiya abantu bakirwa n'idiswaziyo ubundi ni politiko diswaje nko kuyobya abantu abantu cyangwa bakiyobya urumva ukaburetse cyangwa ni counter intelligence wana buretse ntukaje mu byo gutase urumva nyine abantu bakaba baretse kureba gitifu utaduhaye imihigo iki n'iki bakajya dore imbogo dore impyisi dore iki n'iki noneho ibyo nta kintu bitwaye n'abategetsi n'abayobozi urumva bumva babirangariramo abibi imitungo ya leta bakaba yiba ibiraro byacitse imihanda barimo kunyunyuza n'ikiri iki byose ibyo ngiye rero na case ya Prince Kid ni case ihari na ifite ampleur itagombye kugira umuhungu yari ifite umushinga w'inkumi n'iki byose bibaye big deal irasiri big deal reka tureke turabashimiye mwebwe bakunzi ba uruvugiro ndetse na Bwiza TV ikindi kigana aho butaha yari ngiye we Mekikayiranga nanjye David Eugene Marshall murakoze cyane ciao